Ibihe byiza kuri wahisemo gukurikira Dreamax TV. Ngende Ishimwe Karebo, mumaze kumenyera, aka Baribanga. Iyi ni Dreamax TV, tugarukanye n'umusore mumaze kumenyera kuri kamera za Dreamax TV, bamwita Kabuye from Rubeje w'abantu. Wagwan, wagwan, depuri panga. Bimeze bite se wowe? Meze neza kabisa, ariko ntabwo bisanzwe iyo ducanye kamera mu masaha y'umugoroba nka gutya, aba ari ikintu kidasanzwe tuje kubwira abadukurikirana. Yes, nk'uko babimenyereye rero, abakunzi ba Dreamax TV ntabwo babimenyereye yuko dukunze gucana kamera mu masaha y'ijoro. Barabizi yuko kamera tuyakije mu masaha y'ijoro ari ibintu bizima tuba tugiye kubatamo kabisa. Uyu munsi rero hari inkuru nyinshi tugomba kubatamo ziri hano hanze, ziri kuvugwa, ziri kwaka, ni imiriro kabisa, kuko tugiye kuza dukumurura, tuvuga ukuri kose kabisa batagiye bamenya. Ewana, kubera rero ayo makuru ari menshi cyane, ndagira ngo tugende duhera kuri imwe imwe, tugenda tuzamuka kugira ngo abantu barusheho gusobanukirwa, ndetse bireke no kugenda bibacangacanga. Yes, the Bully Bang, uyu munsi ni uguhera kuri imwe imwe. Inkuru rero ngiye kuza gutangiraho muri aka kanya ni inkuru iri kuvugwa hano hanze, aho ibintu bikomeje kugorana, bamwe bagiye batwara imitima y'abandi bakayikoza hirya hino, bakayigarura, bakayigaragaza agati, ebana bikarangira bavuyemo, bakavuga ati: "We ngiye kwizanira undi mwana." Noneho yaza kureba pashe yiwe nyine, ejo hazaza h'uwo muntu, yabona harabaye heza, ebana akajya gutanga ikirego ati: "Wanyiciye umutima kabisa." Ngewe rero n'urukundo ubu ngubu nanjye nibwo, niyo mpamvu nabivuyemo ibintu byo gukunda. Ebana nari mfite ka kamariza, ariko nakaretse nyuma y'uko mbonye ibintu biri kubaho, urumva, kugira ngo nazaza kukareka ugasanga ejo bundi nibereye minisitiri cyangwa se nibereye meya, ugasanga byaje kugaruka mu magambo mana. Ewana, ntabwo biba byoroshye. Biba Ndagira ngo bikomeye. rero kuvuga nk'umuntu uzimiza, ndagira ngo tubwire nyine, tubwire neza nyine muri détail, tubwire neza akantu ku kandi kugira ngo turusheho gusobanukirwa. Yes, ahubwo komeza, komeza. Yes, dukuye mu bintu byo kuzimiza rero, hano hanze hari inkuru iri kuvugwa y'umukobwa wagiye kurega ngo meya wa wari ushinzwe ibidukikije, nyuma y'uko ngo minisitiri twagiye. Katugaruke mani, katugaruke ni Twagarutse mu kiganiro, twagiye. Yes. Yes, amakuru avugwa hano hanze rero n'aya minisita uri mu birego ushinjwa yuko ashobora kuba yarakunzwe n'umukobwa, nyuma y'aho akaza kumuhemukira, akanga kumugira umugore. Nyuma uwo mukobwa akaza kugira ibibazo bigiye bitandukanye, ngo byamuviriyemo ibibazo by'ubuzima bwe bwose, nyuma yo gukunda minisita akaza kubigiramo ibibazo nyine, kandi we yaramukunze n'umutima nyine. Twagiye, twagiye, twagiye. Sha, iki cyo ni kiba, iki cyo ni kiba. Kandi ntabwo twe tuza twakoze ikiganiro bikaba byarangiye Imana. Twagiye, twagiye, twagiye. Ariko Twagiye. Uzakatinga ntari. Kumara se ahubwo cyose nzagikatinga gira ntakigira. Gira mani, gira. Twagiye. Mani, mani, wagize mani, wagize mani tugakora. Abagabo nawe yageze. Gira mani dukore mani. Twagiye se, birangiye, byarangiye, twagiye, twagiye. Mbese uri kumwe ngo twagiye mani, mani. Kandi uzatuma na upload iyi boro, ntazaupload. Twagiye, twagiye. Twagiye, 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 twagiye mani, twagiye. Tubese renye, tubese. Twagiye twese, twese. Mani tubese, mani tubese. Gira nyine, nyine twagiye. Kamukarura. Twagiye. Yego. Uri gusubiza useka, man. Oya, oya, wapfe, ntabwo ndi guseka, man, ntabwo ndi guseka. Twagiye. Action. Yes, ni inkuru itangaje rero mu imihanda. Urumva minisita, nyuma yuko bamugejeje mu rukiko, ari gushinjwa yuko hari umukobwa wamukunze akaza kumuhemukira, bikarangira kandi uwo mukobwa yari yaramukunze akamuhereza ngo n'imitungo. Mareka dukore iki? Ibaze niba tuyikodinze iminota igera muri 6, nta n'umunota n'umwe muzima urimo. Twagiye, twagiye, twagarutse. Yes. Yes, ni inkuru ibabaje. Mare. Ni inkuru ibabaje. Aha, basere, man, basere. Okay, ni inkuru itangaje nyuma y'uko minisita Man, banza uruhu, we banza uhumeke, numara Hanze nywa amazi. Twagarutse. Amazi. Nyuma y'uko minisita agejejwe mu rukiko ashinjwa yuko ari umu Yagiyeyo. Agejeje mu rukiko rwisumbuye rwa Ntuzi. Niba ari kandi ako ndabyibagiwe, kandi urukiko rwisumbuye ruba rwa Kicukiro ikindi gihe. Oya, nisi iyo nkuru irarangiye. Twagiye. Katuyisoze nyine, havemo ikiganiro nyine gifatika. Twagiye. Yes, action. Ni inkuru rero iri hanze itangaje, ni inkuru Iyo nkuru iratangaje, kera ababaje. Irababaje. Aya. Twagiye, twagiye. Yes, ni inkuru itangaje kandi ikaba ibabaje nyuma y'uko umukobwa ageze gutya akajya gutanga ikirego y'uko yakunze minisita, bakaba barigeze gukundana igihe kigeze mu myaka 5, akaba nyuma y'aho minisita akaba yaraje ngo kuzana undi mugore, bikamuviramo kurwara indwara zigiye zitandukanye, zimwe zabaye indwara zimubasi zihoraho ngo zitakira, kuko baramwandikiye ngo kwa muganga bamubwira yuko izo ndwara zitagomba gukira, harimo ibirungo bya depression, ibirungo byo kwiheba, ngo byo kwanga n'abandi bakunzi bose, akaba yaranze kuba gukunda ngo bitewe n'ikibazo yagize yatewe ngo na minisita, akaba ari iki kibazo yakorega avuga ngo agomba kwibuka bigenze bite. Agezemo 15 muri phone. Kandi reba aho inkuru yari igeze sha, haryoshye. Kandi ntiyakongera gushyiramo urumuri. Nazo ducagiye.